radio ijwi rya rubanda urubuga rw'abari n'abategarugori kuri radio ijwi rya rubanda mu rwego rwo kwizihiza umunsi mpuzamahanga wagenewe abari n'abategarugori radio ijwi rya rubanda yahaye abari n'abategarugori babyifuza urubuga kwa gatanu tariki ya 10 z'ukwa gatatu 2017 kugira ngo batugezeho ibitekerezo byabo kubirebana n'ibibazo abari n'abategarugori bahura nabyo hamwe n'uruhare bafite cyangwa bateganya kugira mu kubibonera umuti muri icyo kiganiro Madamu Nadine Claire Kasinge ministre w'intebe wungirije akaba nahagarariye Madamu Victoire Muhoza Ingabire ministre w'umuco umuryango guteza imbere umwari n'umutegarugori muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yafatanyije n'abandi gusesengura uko babona ibibazo bimwe na bimwe iki ni igice cya gatanu ari nacyo cya nyuma cy'urwo rubuga rwahuje abari n'abategarugori kuri radio ijwi rya rubanda ku itariki ya 10 z'ukwa gatatu 2017 yego namwe murakoze Nadine noneho dukurikije ku bintu Claire yavuze ati rwose dufite umurage mwiza nawe wabikomojeho Nadine ati dufite umurage mwiza kuko hari abatubanjirije kugira ngo tugire Repubulika mu Rwanda abari n'abategarugori babigizemo uruhare ndetse no mu gihe cya cyami abadamu bari bafite uruhare ariko urwo ruhare rukaba rutarakoreshejwe neza kugira ngo ibintu bigende neza ariko nyuma ya Repubulika abantu bagize uruhare barahaguruka abari n'abategarugori barahaguruka barwana inkundura bati natwe tugomba gutora dore ko igitsina gore cyari cyarakizwe hasi bumva ko kitagomba kugira icyo kivuga kujya hagaragara ngo kigire icyo kivuga ariko baranze barwana rwose intambara itoroshye bati natwe tugomba gutora natwe tugomba kugira uruhare mu gihugu cyacu rero nk'uko byagaragaye abadamu mu Rwanda n'abakobwa nibwo ba mbere mu Rwanda bwa mbere hakiba amatora abadamu n'abagabo bose baratoye bitandukanye n'ahandi mu bindi bihugu aho abagabo nibo batoraga mbere abagore bahawe uburenganzira bwo gutora nyuma y'imyaka nk'ijana 80 biki byose ariko mu Rwanda bose habayeho amatora bose baratoye icyo ni ikintu cyiza cyane tugomba gutsindagira kugira ngo n'abazaturukaho n'abuzukuru n'abuzukuruza icyo kintu bazabe bakizi ko bagomba guhaguruka nabo bakagira uruhare mu mpinduka none ku bw'ayo magambo ukurikije ibi bihe turimo ni iyihe nama wagira abari kutwumva muri aka kanya cyangwa se abari n'abategarugori b'u Rwanda aho bari hose abanyarwanda kazi aho buri hose niki wababwira niki ubifuzaho muri iyi mpinduka dukeneye twese twifuza ko iba mu gihugu cyacu hari naho ijambo Jeanne hanyuma Claire akaza gukurikiraho nawe murakoze nakwifuza ko umunyarwanda kazi ya ntabwo numvise neza niki wifuza ko yego Jeanne uri kutwumva iwawe biri gucika ndikumva ye ikibazo cyari ngo niki wifuza ko abari n'abategarugori bakora muri iki gihe twifuza impinduka mu gihugu cyacu yego murakoze icyo nifuza ko abari n'abategarugori
bakora muri iki gihe twifuza impinduka biri gucika ariko Jean nugo guhaguruka ubu ngubu muri kunyumva birimo gucika gurika ariko komeza uvuge n'ibyanga turakubwira okay n'ibyanga mungire buriya ndakoresha telefone ngo bo icyo numva icyo icyakorwa nuko ntarebye umubare w'abategarugori ngubu bari muri politike cyane cyane muri opposition niwe turi kuvuga kubera ko tube turetse biriya biri ibya FPR wo ndumva ngo imibare wayigezeho ariko twebwe muri opposition cyane cyane abategarugori umubare uracyari mukeya cyane nifuza rero ko abategarugori abanyumva rwose bari bakwiye guhaguruka nabo bagafata position yabo bagaharanira ko habaho impinduka bagaharanira ko ibintu bihinduka muri kiriya gihugu noneho hakajyaho ubutegetsi ubutegetsi buharanira ko inzego zose mu buzima bw'igihugu cyacu zikora neza hakajyaho inzego kuko ziharanira ko umutegarugori nyine agira ijambo atari birya byo gukoma amashyi inzego ziharanira ko umuryango nyarwanda uzongera kuba umuryango nyarwanda aho umuco nyarwanda usigasirwa ibyo ni ibintu tugomba guharanira kandi kubiharanira ntabwo ari bamwe gusa b'imbarwa bazahaguruka ngo biharanira abandi bicaye bituramiye hariya kwese twiye guha tugaharanira ko habaho impinduka nyayo hakajyaho izo nzego nyine inzego nyazo umutegarugori ko afite atari biriya byo kwirirwa wicaye mu nteko ntacyo ukora ari ukunywa amazi gusa ubundi Kagame yaza tukanuga koma amashyi ntabwo ari ibyo ngibyo bikenewe inzego kugira ijambo umutegarugori nyine niba ari umuminisitiri akaba ari umuminisitiri ufite ijambo atari ukwirirwa yicaye mu ntebe gusa niba ari umudepite akaba ari umudepite ufite ijambo niba ari umusenateri akaba ari umusenateri ufite ijambo niba ari umwarimu ufite ijambo niba ayoboye sena akaba ari umuntu uyoboye sena afite ijambo atari birya byo kwirirwa wicaye hariya bagukorera pla uri buze none ukaba ariyo gushyira mu bikorwa icyo nicyo kintu tugomba guharanira kandi twishyize hamwe twese turi abategarugori tugahaguruka ati ibi bintu bigomba guhinduka umuco nyarwanda ugomba gusigasirwa ibintu byahinduka ariko kugeza ubu ndabona bagenzi bacu bakuru bacu baracitse intege barumuna bacu bacitse intege ibyo bintu rero bagomba kuhaguruka nabo bakagira icyo bagashyiraho akabo bagashyiraho akabo mu guharanira ko ibintu bihinduka mu gihugu cyacu murakoze yego murakoze Jeanne rwose icyo ni ikintu cyiza cyane uvuze uti buri wese buri mwari buri mutegarugori aho ari hose agomba guhaguruka akarwanira kugira akarwanira ko ya agahaguruka agaharanira uburenganzira bwe kuko ntazicara ngo yumve ko ibintu bizikora ahubwo agomba guhaguruka akumvikanisha ijwi rye kugira ngo ibibazo afite bibashe gushakirwa umuti kugira ngo nawe ndetse agire uruhare mu gushaka umuti w'ibibazo ari guhura nabyo ni muri urwo rwego rero turimo gushimira Jeanette Tumusifu uri impunzi iri muri Congo yemeye guhaguruka kugira ngo ivuganire bagenzi be ivuge ibibazo barimo guhura nabyo mu by'ukuri tutare tuzi neza tunanasobanukiwe tuzakomeza gusobanukirwa kugira ngo tumenye uburyo twabafasha ni ngombwa rero ko buri mwari buri mutegarugori aho ari hose ahaguruka kugira ngo arwanire igihugu cye kugira ngo arwanire uburenganzira bwa mugenzi we ubwo hari ikintu ahari Claire yavuze ndibwira ko naza kukivuga dusoza
kuko niho byaba ari byiza. Urakoze rero Shane. Sinzi niba hari undi ufite icyo yifuza kongeraho mbere yuko dusoza, kuko dusigaranye iminota ine gusa kugira ngo dusoze iki kiganiro cyacu. Hari uwaba afite icyo ashaka kongeraho mbere yuko ntanga ijambo ryo gusoza? Waduha ijambo wenda tugasoza, sinzi niba ariko abandi babyumva. Yego, nibyo, ndabona dusigaranye iminota ine itanu kugira ngo turangize. Ubwo rero nahera, reka mpere kuri Claire. Claire atubwire ijambo ryo gusoza, atubwire icyo abona cyakorwa kugira ngo tubashe kugera ku mpinduka nyayo, kandi twebwe nk'uko yabivuze ngo twe turi urubyiruko, inama yatugirira icyo twakora, icyo twakitaho kugira ngo twirinde ibibazo abatubanjirije bagiyemo, kugira ngo tubashe mu by'ukuri kugirira akamaro abavuka Rwanda. Murakoze Claire, ijambo ni ryawe. Birashoboka ko Claire yaba atakirimo. Nadina, wafata ijambo. Murakoze mvandimwe Virginie. Njyewe icyo nashakaga kukomozaho, hari akantu keza ke yatubwiye ati nta munyarwanda utagira nyina. Niduhaguruke tubwire abo bandi, mureke gukomeza kutwicira abana, mureke gukomeza kudukandamiriza abana, mureke gukomeza kutobanga ejo hazaza h'abana bacu. Naho rero nahera mvuga nti twe banyarwanda abanyarwandakazi ni twebwe dufite umutwaro ukomeye wo gutegura abazaba bari ejo hazaza h'u Rwanda. Ni ukuvuga ko ejo hazaza h'u Rwanda nitwe hareba bwa mbere, mbere na mbere. Bahoze batubwira ukuntu abari n'abategarugori bafashe rore yo kuba bari mu kazi, bagafata kandi bakarera, bakita ku burere bwabo, ku amashuri y'abana babo, hanyuma u Rwanda rukazamuka. Ubwo nabwira nti hirya mukomereza aho, ariko hirya yaho mwibuke ko mu bihe turimo amashuri nibo ni myeza, abana nibigishwe, nibamenye ubumenyi, nibahahe. Ubwo ndabwira abari mu mahanga, abo mu gihugu, ni mu Rwanda inkundura uko mubishoboye, wenda hari n'abadashobora kubagaburira, ariko mwibuke ko ikintu cyitwa ishema, umuco, ikintu cyitwa identite aricyo kintu navuga cyunganira mu buryo bukomeye ubwo bumenyi dukora mu mashuri bw'abana bacu. Abo bana bacu cyane cyane abakuriye hanze bakeneye, ubu ngubu wenda ntibabitubaza, ariko kera bazatubaza ese twe tuva hehe, ese ndinde, ese nkora iki. Bazagera igihe bakenera kumenya iyo bava, kumenya abo bari bo. Ibyo rero tugomba kubishyira muri gahunda, tukavuga ko tugomba kwishyira hamwe, tugakora buri wese agakora uko ashoboye, akatanga umuganda we mu mpinduka zihuse, ko twabonye ko ni hatagira igihinduka hari ibibazo byinshi bizaza ejo hacu hazaza, hazaba harushye hakomeye, ko abana bacu bazaba barataye umurongo, nta burere bahawe, ko ejo hazaza h'igihugu harisya kuba hameze nabi cyane. Nkaba nakwibutsa n'abo ngabo badamu bahagarari bari muri mu nteko nshingamategeko ko mu by'ukuri bari gutanga imaje mbi y'umunyarwandakazi, y'umugabekazi. Ni abagabekazi babi, ntabwo bitaye ku miyoborere y'igihugu, ntabwo bitaye kuri ejo hazaza h'igihugu. Nababwira ko bafata umwanya bakareba uburyo nabo bakwisubiza ubwo burenganzira bwabo, kuko mu by'ukuri nabo bimwe ubwo burenganzira bwo kuba batekereza. Ndabizi ko batekereza, ndabizi ko
bafite bifitemo n'ubushobozi runaka rwose, ariko bafite limite yo kutaba bashobora gukora ibyo batekereza, yo kuba badashobora gukora akazi kabo ko kuvuganira abaturage, kuko niko system ikora, irabafata ikabakoresha nka image mu nyungu za zitari z'abaturage, nkababwira ko uwo mwanya urimo bari kuteza igisebo ko ariko bagifite igihe cyo kugira uruhare rukomeye mu mihindukire y'u Rwanda, ko bagifite igihe cyo gusoba ejo hazaza h'Abanyarwanda. Ubwo rero nasaba Abanyarwanda bose muri rusange, Abanyarwanda cyane cyane Abanyarwanda kazi, guhaguruka buri wese buri munsi akavuga ati se natanze musanzu cye, nagaburiye abana bakoze devoir, baboze bakoze iki, ugafata ya minota itanu ukavuga uti hari ikoti ibura uko investisa, nk'uko umuntu afata atanu wenda ku kwezi cyangwa atanu mu minsi agashyira muri banki, hanyuma agategereza ko agwira kera akazayakoresha. Aho ngaho kuri iyo kote politike, ndabizi ko Abanyarwanda kazi dufite akazi kenshi, abari n'abategarugori kenshi cyane, ko akenshi tubura umwanya wo gukora kuba twakina muri politike. Ariko mbabwiye ko kwembesisa muri politike ari ukwembesisa ejo hazaza h'abana banyu, bigomba kugendera hamwe no kubafasha mu education, kubafasha mu burere, kubafasha mu muco. Icyo nacyo ayo kote nayo ni ingenzi cyane, kubera ko yuzuza kandi igashimangira ubugabo cyangwa ubugore bwabo bw'ejo, ikaha abayideri b'igihugu, abategetsi b'igihugu cy'ejo, unavuga ubu personality, navuga ubuntu, navuga karakteri ikomeye y'abantu buzuye mu mutwe, mu mubiri, buzuye ahantu hose, bari capable yo gufata guhaguruka bakakomeza kandi bakajyana igihugu ahantu heza, bagasubiza kuko bahawe ibishoboka byose. Ubwo rero ndasaba Umunyarwandakazi wese kwemvesisa mu buryo ashoboye, haba kugufasha mu buryo bw'amafaranga, haba gufasha mu kugira inama, kuko birakenewe byombi, cyane cyane amafaranga mu kugira inama, haba guhaguruka akagira uburyo akoranya bagenzi be bari hafi aha, bati se twakora iki, twakwiorganiza, twakoorganiza dute, twaba mu kuvuganira abasigaye inyuma, haba bari muri Congo, tukabavuganira, tukabegera, tukabaza ukuntu ibintu byifashe. Ubwo nyine muri ministeri yanjye birimo, tuzareba uburyo ndatwagera kuri abo bari muri Congo, tukaba twaganira nabo bakatubwira uko ibintu byifashe, bakatubwira uko bashaka ko tubafasha. Mu by'ukuri ubwo birimo biratangira, tukareba uburyo twashyira hamwe, kuko ikintu cya mbere abari n'abategarugori bamye bafite ni uburyo bwo kubisolidarite, ni ugushyira hamwe tukazamuka, kuko ibibazo byacu turabizi ni bimwe kandi ibisubizo turabizi ko ari bimwe. Murakoze ubwo, murakarama. Murakoze cyane Nadina, rwose ni byiza. Uravuze uvuze akantu nkunda cyane ngo twembestise ejo hazaza, twembeste mu bana bacu ku bw'iminsi iri imbere. Ni ukuvuga ngo ibyo dukora rwose ntabwo ari impfabusa, tuzi ko bizatanga umusaruro, haba ejo bundi icyo kintu kizahora cyibukwa, ko twabereye abana bacu, twabereye abuzukuru, abuzukuruza ubuvivi urugero, ndetse urwo rugero tukaba twararuhawe n'abatubanjirije bahaguruka, nabo bakagira uruhare mu byabaye. Ni ngombwa rero kugira uruhare rwiza, buri wese agatanga agahaguruka, agatanga uko ashoboye n'uko yishoboye. Ndetse abadamu biragaragara n'abari ko bafite impano nyinshi rwose, kandi zose zikenewe, zifite akamaro. Rero twabasaba guhaguruka aho bari, bakagira uruhare mu mpinduka twifuza ko yaba mu gihugu cyacu. Jane, ijambo ni ryawe, ufata akanya nawe usoze. Murakoze cyane kumva ijambo, kandi nshimira namwe nyine bagenzi banjye nyakubahwa Nadine, nawe nyakubahwa Virginia, Mama Claire
na mama Esperance ku kiganiro cyiza tugiranye. Mu gusoza rero nkabangira ngo mu by'ukuri mvuge ko ikibazo cy'umwari n'umutegarugori ndetse n'umuco muri rusange ni ikibazo giteye ni ikibazo gikomeye mu gihugu cyacu. Ubwo rero nkabangira ngo nsabe cyane cyane abategarugori cyane cyane kuko ziriya ngaruka zose ni twebwe zikoraho cyane ku bategarugori. Usanga bariya abana bari gushorwa muri ziriya ngeso mbi, usanga tudahaguruka nyine ngo tube twavuganira bagenzi bacu uko bikwiye. Usanga dukoreshwa muri yari amabi yose batwicaza ku gatebe, ahubwo ugasanga baduhitiramo ibyo gukora tubaho ari inkoma mashyi gusa. Ndi kuvuga bariya badepite ngo 60 na bangahe ku ijana, biriya ni ibintu biteye agahinda. Bangira ngo mbasabe igihe, ndabizi ko igihe kirimo kibarangirana kuko bacyuye igihe, ariko mu minsi mike y'abasigaranye bari bakwiye kwikubita agashyi, nibura bagasiga akantu nibura rubanda izabibukiraho ati nubwo imyaka yose babaye imfabusa ariko noneho muri iyi minsi mike y'abasigara akantu nibura bakoze rubanda izabibukire kuri ako kantu. Uko akavuga ati ibi bintu inzara ya nzaramba itumye iri gutuma ababyeyi birirwa bazunga, iri gutuma ababyeyi birirwa abana birirwa bishora muri ziriya ngeso mbi, biriya ni ibintu byari bikwiye guhinduka bikavugwaho. Nzi ko iriya leta ntibuza amafaranga kuko iyo urebye amafaranga yirirwa itanga mu bintu by'impfabusa byo kwirirwa bagambanira abantu bagira gute, ariya amafaranga yagakoreshejwe mu kugira ibikorwa bakorera abaturage, umunyarwanda kazi bariya abaturage, kuko bireba byose bigira ingaruka zikomeye ku babyeyi, bigira ingaruka zikomeye ku mwana w'umukobwa, umwana w'umutegarugori. Ni ibintu byari bikwiye guhinduka muri iyi minsi mikeya basigaranye kugira ngo manda yabo irangire, kuko manda yabo irimo iranga. Bari bakwiye kugira akantu positifu bakora kugira ngo nibura abaturage imyaka yose bamaze bazabibukire ko kantu keza atari ukuvuga atari ibintu by'inzara ya nzaramba cyangwa ibintu byo kutaba bavuganira. Ikindi rero nkaba nagira ngo abe abategarugori cyane cyane twebwe, navuga ko twagize amahirwe yo gusohoka muri kiriya gihugu tukaba turi hanze, tukaba tufite uburyo twavuganira bagenzi bacu tugahaguruka kuko tukagaragaza akarengane bagenzi bacu bahura nako, tukerekana uko ibintu bitagenda. Ndabizi ntabwo ari bose twese twahawe impano yo kujya muri politiki cyangwa twese twajya muri politiki, ariko noneho n'abari muri politiki bagashyigikirwa, natwe twiyemeje kujya imbere tugashyigikirwa. Hari guverinoma ya rubanda ejo bundi yagiyeho ikeneye ubufasha, niba udashoboye kujya ushyigikira abayirimo garugori, minisitiri w'abari n'abategarugori no guteza imbere umuco nyarwanda, mari hano azajya akenera ibintu bituma abasha gusoza inshingano ze, agenda agerageza kugera ku bantu, n'ibintu byinshi bikenewe. Haguruka ufashe abantu kugira ngo ibintu bishobore kujya mu buryo, noneho dushyireho ubutegetsi bubereye rubanda, buzareba inyungu za rubanda, bugaharanira ko umwari bugaharanira ko umuco nyarwanda usigasirwa. Ubwo ndangirije aho, murakoze. Ndizera ko Simeon azongera akaduha umwanya tukongera tukagaruka tukareba uburyo twakongera. Murakoze cyane, mugire ijoro ryiza. Yego, murakoze Jeanne, rwose uvuze ibintu byiza cyane. Ndizera ko abaduteze amatwi bagushimira cyane kubw'inama bagira, ndetse n'abazumva iki kiganiro nyuma
nabo ndizera ko bazahakura inyigisho nyinshi zabafasha kugira ngo babashe guhaguruka. Insoza nanjye hari ibintu nakomozaho byavuzwe kugira ngo mbitsindagire. Icya mbere ni uko abari n'abategarugori bagomba guhaguruka bagaharanira uburenganzira bwabo. Niba natanga nk'urugero, umunyarwanda aho uri nimba uri impunzi, abantu bakaza bakakwataka baguhohotera, were kwiruka, hagarara umenye uburenganzira bwawe, ushikame nawe ugire uruhare, uvuge uti ibi ntibyakagombye kubaho, uhaguruke, uhagarare, uhamagare bagenzi bawe, uhamagare abagabo uti nimuze twamagane iki kintu kuko ntigikwiriye kubaho. Abari n'abategarugore rwose mbitezeho byinshi ko mugomba guhaguruka, namwe mukagira uruhare mu mpinduka twifuza aho turi hose. Icya kabiri Nadine yagikomejeho ni uko iyi guverinoma twe abari n'abategarugori tuyirimo twiyemeje guhaguruka tugatanga umusanzu wacu kugira ngo turengere abavuka Rwanda bose. Ariko ibyo ntitwabigeraho rwose tutabafite babyeyi bari aho muri hose. Dukeneye inkunga yanyu y'amafaranga, dukeneye inkunga yanyu y'ibitekerezo, dukeneye inama mutugira no kutuyobora. Tubereyeho gufatanya, tubereyeho kubakorera ibyiza. Nuko rero mujye mutugeraho, mutugire inama, mwisuganye, mwegeranye n'abandi aho muri hose, mubumvishe ko iyi mpinduka ikenewe kandi tugomba kuyigeraho vuba aha ngaha rwose. Icya gatatu Claire yagikomojeho ati sinumva nk'umubyeyi ujya kugambanira umwana wundi ngo bamwice, ngo bamwicishe inzara, bamuhemukire, kandi nawe ari umubyeyi. Icyo kintu kirababaje rwose babyeyi bari, kirababaje. Nitwe ababyeyi twagombye guhaguruka tukagira impuhwe, tugaharanira ko buri muntu wese yabaho mu mahoro. Twere kuvuga ngo tuzagira amahoro ari uko twapfuye. Tugomba kugira amahoro tukiriho, tugahaguruka, tukabaho mu mahoro aho turi wose, mu bikorwa, mu kazi, aho mu bo tubana nabo bose. Umunyarwanda yarangwaga n'umutima mwiza. Kera uwahuraga n'umunyarwandakazi yavugaga ko yahuye n'Imana y'i Rwanda. Rero reka twere kuvuga ngo ya Mana iri hehe? Ya Mana iracyahari, ni Imana y'Abanyarwanda. Bari bategarugori, nimuhaguruke rwose, duharanire kongera kugira wa mutima wa kibyeyi, wa mutima urengera umuntu wese aho uri hose. Nubona umuntu agiriye nabi mugenzi wawe, nubona umuntu ari kugambanira mugenzi wawe, uvuga uti sigaho, ibyo ntibikabeho, ntabwo bikwiriye rwose. Birambabaza cyane iyo mbona umubyeyi cyangwa numva umubyeyi ko yagambaniye undi muntu ngo bice undi muntu, cyangwa se bambure undi muntu umwana we, cyangwa se bafunge undi mwana w'undi muntu. Uwo nguwo ntaba ari umubyeyi, cyangwa ngo ntaba asaba umubyeyi, kuko umubyeyi aharanira ikintu, aharanira uburyo bwose abana be babaho mu mahoro. Yego, abana baratandukana ngo inda ibyara mweru na muhima. Ushobora kubyara umwana ukubabaza, ukora ibidakwiriye, ushobora kubyara umwana w'imvuzivuzi, ushobora kubyara umwana w'umuhanga rwose ukora ibintu bikagushimisha, ushobora kubyara umwana ukora ibindi bintu bigufasha kugenda imbere. Abana baratandukana bagira impano, ariko sinigeze mbona umubyeyi wifuza ko umwana we yarimbuka, yakicwa nubwo yaba ari ikigoryi. Nta wifuza ko umwana we yavaho, ahubwo ahora asigasira akavuga ati ni ikigoryi cyanjye, ni mukireke, ni icyanjye. Ugaharanira mbese uko inkoko ibundikira abashwi babo kugira ngo igisiga kitabageraho, niko umubyeyi yagomba kumera aho ari hose, akabundikira abana be kugira ngo here kugira ikibakoraho. Natwe rero tura ababyeyi twarahagurutse, abavuka Rwanda n'abana bacu bose, nta gutoranya, ari umutwa, ari umututsi, ari umuhutu, bose n'abana bacu,
rero tugomba guhaguruka tukarwanira ikintu cyose kibi cyaza cyababaho aho umunyarwanda wese ari ntitumwifurize ikibi ahubwo tugahaguruka tukarwana ishyaka ni nabwo tuzagira ubwiyunge nyabwo nibwo tuzasabana nibwo tuzubaka u Rwanda rwacu tukagera ku mahoro icya nyuma rero narangirizaho ni ubutumwa ndaha Simeon kugira ngo azangereze kuri internet tumusifu rwose turamushimira cyane aha ndatanga ubutumwa nka guverinoma ikorera mu buhungiro turamushimira ubutwari afite bwo guhaguruka kugira ngo rwose anawe agire uruhare muri iyi mpinduka agire ubutwari bwo kuvuga situation barimo uko bamerewe ntago byoroshye rwose ndabyumva aho ndi kwibona mu mwanya we uko ibintu bimeze rwose turifuza ko azakomereza aho ngaho agaharambana kugira ngo akigashyira umuryango bari kumwe aho ngaho abana batoya abakuze abasaza bari kumwe kugira ngo ayo macakubiri abarimo ari kugira ngo bamarane rwose bayarwanye bahaguruke bayarwanye bivuye hejuru icyo twifuza nuko bakongera bakiyunga bakunga ubumwe bagafatanyiriza hamwe kurwanya ibibazo bibugarije kugira ngo twese tuzahurire mu gihugu hamwe muri iyi mpinduka rero ubwo butuma Simeon nimba uri kunyumva uzabuntangire kuri Jeannette kandi tuzagerageza kumugeraho ikiganiro cyacu tukaba tugihagarikiye ahangaha nkaba nifuza gusubiza ijambo Simeon ariko kandi sinabura no gushimira abaduteze amatwi aho muri hose mwakoze cyane kandi turabasaba ngo ubu butumwa mubugeze ku nshuti zanyu abavandimwe bari n'abategarugori aho muri hose bagabo namwe basore ubu butumwa mubukwize dukeneye ko buri muntu wese yahaguruka akagira uruhare muri iyi mpinduka murakoze cyane Simeo tugushubije studio ye murakoze cyane bavandimwe murakoze rwose kuba mwagijije ama ibitekerezo byanyu kubumva radio ijwi rya Rwanda kuri uyu mugoroba ndabashimira ubwitange mufite no gushaka mufite ko guhindura ibintu ahasigaye rero naho ubutaha muramuke mwese Imana ikomeze ibahe umugisha icyo cyari gice cya gatanu ari nacyo cyanyuma kibyavuzwe mu rubuga rwahuje abari n'abategarugori kuri radio ijwi rya Rwanda ku itariki ya 10 z'ukwa gatatu 2017. Iyi ni radio ijwi rya Rubanda.